ukomeye. Nimba umuturage ahamagara Imana ya Isiraheli kaza, wowe rudiha, wowe imoti zakubita ugapfa bakaguhamba, ni gute utajya ahana Imana ijya? Amatorero yo mu mujyi nashyigikira yo mu cyaro bakora umurimo, abantu bari kwicwa n'ubusinzi. Ni Mama Charlene official. Na none turabasuhuje mwe mwese muri mu Rwanda bari kota amasimbi, mukomeze kugubwa neza. Nimba utameze neza humura, Imana igukunda, gituma ukiriho kugira ngo imigambi yayo isorezwe muri wowe. Imana ntabwo yagutaye. Uyu munsi rero tugiye kuganira na none na Mama Charlene ku bintu bitandukanye biri hano mu bantu baba abakristo, baba abantu basanzwe batari abakristo, ariko twebwe ntabwo twabasha kumenya ngo uyu ni umukristo cyangwa si umukristo. Gusa ikintu gitandukanya ni ivugabutumwa, ni umurimo w'Imana ugenda ugaragara ukorwa n'abantu abiyita ko ari abavugabutumwa cyangwa ari abakozi b'Imana, hanyuma bikagaragara no mu bikorwa badukorera twebwe nk'abantu tuba dukwiye kuyoboka inzira y'Imana y'agakiza. Rero ni Mama Charlene official. Mama Charlene, turagusuhuje. Nanjye ndabikirije. Yego, tuguhaye ikaze mu rugo nanone. Murakoze cyane ko mpa ikaze wanjye. Akantu ko kwemera ko kumva ko ari mu rugo ugomba kukamenyera rero. Nundi muntu uje ukamubwira ati hano ni mu rugo, kandi buriya umubyeyi aba agomba kwitwa umubyeyi afite abana. Cyangwa kandi ku bantu bazi gutanga keya, naho yaba ari musaza wawe aje muri muvukana amubwira uti karibu waramwampe kazi wanje ni keya nyinshi nyine kandi yego turagushimiye. Umeze neza? Meze neza. Yego Mama Charlene, hano rero ni mu rugo nk'uko bivugaga tukwakiriye nk'umuvugabutumwa, kandi si ukwakira gusa no kugutumira kugira ngo tugire ibyo dusobanura, tugire tuganirize abantu bibafasha kumenya no gusobanukirwa neza. Siko bimeze? Rero nk'umuvugabutumwa umenyere ibintu by'ivugabutumwa, turabizi neza, nawe urabibona ko hari ikibazo cy'ivugabutumwa hano mu Rwanda. Ubu ni ivugabutumwa rikorwa abantu bakora mu bice, abantu bashobora gukora ivugabutumwa mu buryo butandukanye, ngira ngo na buri muntu aba afite uburyo akora ivugabutumwa rye. Siko bemezera? Nkawe rero urabanza uduhe muri make ivugabutumwa ryawe, uburyo urikoramo n'uburyo uritwazamo ugereranyije n'abandi bantu. Ariko mbere yuko twinjira mu ivugabutumwa ryawe, ndagira ngo ubanze turagize Imana, dusenge ishengesho rito, twinjira mu kiganiro. Turagushimye Mwami kubw'uyu mwanya, tugushimiye kugira neza kwawe kwabanye natwe, kandi tugushimiye ko waduciriye inzira kugira ngo tuboneke aha hantu, hanyuma kugira ngo tugaburire ubwoko bwawe ibyabagirira umumaro. Dushyigikire rero ube mu ruhande rwacu, udushoboze kuvuga icyubahiro n'ikibi cyawe, ni mu izina rya Yesu. Amen. Buriya gusenga Imana ngo ni byiza cyane, ngo bifungura inzugi nyinshi cyane, amarembo agakinguka. Yego rero Mama Charlene nk'umuvugabutumwa, uyu munsi reka mboneraho mbwira abantu ko turi muri Nyamasheke, ni mu karere ka Nyamasheke, ahantu bita Kibogora, ni ahantu hafi hagiye kubera igiterane cy'ivugabutumwa no kubohoka, niko kirwa. Akaba ari igiterane cyateguwe, ariko hamaze iminsi haba n'ibiterane buryo. Hamaze iminsi, kandi buryo ibiterane byagiye biba, nubwo byagaragaraga nk'ibidafite imbaraga, ariko nyuma niho nabonaga ko naho ari ibiterane. Ko nimba ukoze igiterane hakaza abantu, buriya ntaho hageze no mu gihumbi, abantu magana, abantu ni benshi. Hari nk'icyari giherutse kuba cyabereye Rwamagana, cyari kimwe abantu benshi cyane, aho naho turi kubikorera hari kuza abantu benshi. Ntabwo rero gishobora kwitwa igiterane kimwe, kuko ngira ngo twahereye ku wa mbere tugenda twigisha ahantu habiri. Yego. Ni ibiterane, mbese ni ububyutse muri Nyamasheke. Muri make cy'icyumweru cyose ni ikibiterane byo kubwira abantu. Tubonereho n'umwanya wo kubatumira ngo bazaze harya hari ku kibuga bahita hariya ni muri mu karere ka Nyamasheke, ahantu bita kizaba ku wa kane. Uyu munsi kiri butangire se ubwo? Kiri butangire uyu munsi. Abantu bari hafi bazakireba rero kirabera mu kirambo ku kibuga cy'umupira. Ubu batangiye gucuranga, batewe bose babireba barahari, mbese abantu. Yego rero nk'umuvugabutumwa Mama Charlene, turagira ngo uduhe ishusho y'ivugabutumwa muri iyi minsi imeze gute? Ishusho y'ivugabutumwa ryo muri iyi minsi iteye agahinda kuko ntago bikiri ivugabutumwa. Mbona ibintu by'ivugabutumwa ibyari ivugabutumwa. Ubundi iyo umuntu ari kuvuga ubutumwa, umuntu avuga ubutumwa bw'uwamutumye. Iyo umuntu agiye kumanika itangazo mu murenge, ntago amanika itangazo yakuye mu bwonko bwe. Yego.
nta nubwo ari ibintu abayongorewe n'umugore we ni ibintu biba byinzweho n'ababishinzwe bakabona ko ari ngombwa yego kandi bakabona ko hari icyo bibiri bumarire abaturage niyo mpamvu rero ryitwa itangazo ryaturutse aha rishaka ko abantu bigenda gutya rigenewe abangaba yego hanyuma natwe rero iyo tuvuga ngo turi kuvuga ubutumwa ubutumwa buvuga ni bwishi ariko twebwe ubutumwa tugomba kuvuga n'ubwa Yesu nibwo twahawe ubu butumwa bwa Yesu nabwo bufite amabwiriza n'amategeko bugomba kugenderaho ntago rero iki isigaye mbibona nkivuga butumwa aho ahubwo ndi kubona ari abantu barabifashe babigira ibyabo barituma amata umva kabisa ubu bari kwituma ako cyo jambo ikinyarwanda nida bari kwitumiriza Mega kijyarwanda wese turabigorora gutera bango barituma ngo bari kwitumiriza bari kwiha ibyo kuvuga eh ubutumwa bari gutanga abeshi nubwo atari bose nubwabo yego umuntu ari caragahimba ibintu mu mutwe we akumva arashaka kubigeza ku bantu umuntu yafungura urusengero agapanga ibivuye mu bwonko bwe umuntu mbese abantu babigize ibyabo noneho ntago noneho tumeze nk'abatumwe turimo cyakinyarwanda kiragarutse turi gukora ibyo twishakiye wagira ngo ni ibintu byacu ubundi umuntu afunguye kampani ye ariko burya niyo umuntu ninjye kwanga iyo umuntu afunguye kampani ye akora ibyo ashaka nabwo nakora ibyo ashaka nta muntu ushobora gufungura kampani atagiye kubaruza muri leta mu babishinzwe ngo avuge ibyo azakora n'ibyo azabikoramo bamwemerere cyangwa bamukuzeho ariko umuntu afungura urusengero agashyiraho amabwiriza ye agashyiraho umurongo we ni nayo mpamvu ubona ko aho kugira ngo abantu babazanire Kristo bari kubizanira aho kugira ngo abantu baze tubwirize ubutumwa abantu bamenye Yesu barimo kutumenya aha kugira ngo duhamagarira abantu kujya mu ijuru turi kubahamagarira mu nsengero gutanga amaturo n'ibyacumi aha kugira ngo duhamagarira abantu gukorera Imana turi kubahamagara ngo baba bacakara bacu ubwo rero nibikiri ivuga butumwa muri rusange nubwo bitari atari hose ariko muri rusange shusho yivuga butumwa muri iki gihugu cy'u Rwanda mu bavuga butumwa mu bakozi b'Imana ntago ari shusho nziza Imana yarebera mu ijuru ikavuga iti mwisi mpafite abakozi si shusho nziza n'abantu babona bakavuga bati vuga butumwa rihagaze gutya birababaje nyine tureke kubigira ibyacu hanyuma tubigire tubigira iby'Imana tubigira iby'Imana ye niho biza bivuga butumwa noneho yurebye abo bantu ngira ngo naho bahera bavuga ati kwera kwivuga butumwa riri gupfa rigatuma natwe tugenewe ubwo butumwa abakristo butatugeraho ngira ngo naho bihera twanga kwa gukunda Imana kwa gukorera Imana tukabati nabari yatubona kumbona ari bene wacu n'umundi nta bigatuma abantu sicyo gituma abantu banamuka gukunda Imana no kuyikorera buriya kankubwire ivuga butumwa ntago riri kugeraho ryagenewe rigomba kugera ubu hari abantu benshi ikigali abaririmbyi biririmbiriza abo abavuga butumwa bakomeye babastare aba bishop babantu umuntu wambara bishop kazi wakubisemo gakweto ke kareshya gutya apotre wambaye wayitiye urumva baba sirimo banje n'abantu bikorera ivuga butumwa ry'ikigali bakumva bagezeyo ariko reka nkubwize ukuri mu giterane maze mu iminsi ahangaha niho nasanze mu nsengero ziri Kigali abitwa ngo bashinze amatorero ngo ari kwagura umurimo nta murimo muri kwagura ni mu mbabarire nge ndumva nanababwira ngo ni mwicecekere kuko mutarageraho mugomba kugera ikimbabaje nuko nta n'ikintu muri gukora ngo muhagere nabonye aho abantu bishyira hamwe wenda nk'umuryango hari umuryango amaze iminsi mbona uvuga ngo Yesu arakiza n'abantu baturutse mu bihugu byo hanze bishyira hamwe buri wese akagenda atanga amafaranga bakaza gukora amavuga butumwa muri Afrika no hatandukanye narabakunze ndavuga inti dorabashumba aba nibo bashumba aba nibo international ureka abantu birwa bibeshya ngo ni mama Charlene official ariko umva ubwo ninjye wivuze atagira untesha umutwe
turi kucyatsa abantu bari gufungura isengero bari mu mibare yo kugaburira abana babo n'abagore babo n'abagabo babo no gushyira ku makonte kugira ngo byuzure ariko misiyo y'ijambo ry'Imana no kwagura ubwami ntayo mufite bakirengagiza ko ibyo bintu byose bari gukora bazabisiga none humva irindi kosa rikomeye barimo barakora ibiterane bari kugenda bakora babeshya ngo nibyo bubyutse ntago bubyutse bugomba kurangirira ku rusengero rwawe hubu hari ahantu batajya bumva ijambo ry'Imana yego nk'ibi biturage tumaze mu iminsi narahageze sanga abantu ntibazi Imana kuko ntibafite uyibabwira aba bantu gufata abo bavuga butumwe gafata abo bahanzi bakajya muri bya biturage ha handi uri kumva kuko buryerega umwana byibuha bitewe n'ibiryo yariye yego ure none se urajya guhamagara urajya kufata umwigisha sibyo ngo umuntu ngo agiye guhamagara imbere niwe bafite niba bafite ubushobozi bwo gutumira abo bastare kandi kindi nabo ubwabo hagati yabo nabo bastare ntibabaze nkubo hari umuntu wabona mu giturage ugasanga mama shene ntamuzi kuko nta natacha tunze uri kumva noneho muri bo nibo bakora umurimo n'abadafite uwo muhamagaro kuko n'abantu rwose ubona bari ku rwego rwo hasi ntago umwana wamuha ibiryo byiza ngo areke gukomera no gukura kandi umwana akura bitewe n'ibiryo wamuhaye kuba wahamagara mama Charlene ugahamagara mama runaka hakaza papa runaka hakaza pastor and bishop apotre runaka hakaza umuhanzi runaka ukavuga ngo tugiye kugaba igitero hariya muri karere cyangwa muri uramurenge haba banywa ibinzoga benshi hano nagatsiko kabajura aha nagatsiko kabanywa burumugi tugiye kwagaba igitero tuhakore konseri tuhavune hanyuma tuhakura abantu iryo ni ryo kosa dufite ivuga butumwe ryo mu mujyi gusa none se uzavuna abantu umwaka umwe uvuna abantu imyaka ibiri kuki abantu batimuka ngo bahagure ubwami barashaka kwagura ubwami bafonda amatorero i Kigali muri abasirimu nivuga butumwe ryanyu koko ni irisirimu ariko ntabwo ibi Yesu yabitubwiye mugende mu misozi hari ikorasi ivuga ngo tugende mu misozi tubabwire ibya Yesu maze nabo bakizwe be kuzajya mu muriro uri kumva kuki badashaka kujya mu misozi bakajya mu mataba iryo vuga butumwe ryo muri ari amakaro yabo nagira ngo mbwire abantu mufite isengero mbwire abantu mwitwa ngo muri international izo international zanyu zo kuguma ku mateleviziyo zarenze igihe international zanyu zo kuguma ku maradiyo mwidushuka ni mumanuke mujye mu byaro ha hantu batumva radio hamwe batagira televiziyo ba bantu badafite amatelefone mugende mukoreshe yo ibiterane urahagera ukabona ubuzizi bw'inzoga ukahabona imbete zizahumuye ukahabona ibidomoro hari abasinzi n'abasambanya kandi urababwira ijambo ry'Imana bakumva ukabona bafite ishyaka n'inyota iryo vuga butumwa ry'ubusirimu murireke ryonyine ntirihagije murikora ariko nimumanuke inkweto za taro muzicishe cyangwa mugure boda boda muze mwivuga butumwe ibyo kwirwa mwimaringa Kigali tujya kwimaringa kuri kamera nagira ngo mbabwire ngo ntacyo dukora nabibonye muri iyi minsi ahantu ngiye kumara iminsi irindwi nabonye hari ivuga butumwe ndi turacyatsa murimo muracyatsa bavuga butumwa ba wapi ni muze twisubireho muze tujye mu misozi ha handi imodoka umva ha handi unyura imodoka igahita ikubita hasi ati nimuvemo mukagenza amabuye tugende muri abo baturage urumva bakeneye Imana ariko ntibafite uyibabwira yego ese mashare nk'umuntu maze icyumwe ugiye kumara icyumwe cyose ugena ahantu muvuga butumwa butandukanye yego none ukagaruka reba nivuga butumwa ariko era mu mujyi wa Kigali ukabona uburyo abantu bari kwanga kusanga ba bantu ngo babwirize ijambo ry'Imana babwire neza ubona niki kibitera uruhare runini nabo bantu badashaka kusanga abantu bakeneye ubutumwa mu byaro cyangwa nabo mu byaro badakeneye ubwo butumwa reka nkubwire none se uburyo mwibeshyera bo mu cyaro umwana
ibiryo byose mwaruriye nibyarye muri maki kibazo nabwiriza butumwa ikibazo ni twebwe abavuga butumwa kandi kindi kibazo ni cyabo bantu ngo baba birwa batubeshya ngo naba ngo fite itorero hano ngo dofite irindi shami hano kuki batagira ishami aha ngaha ngo bajye mu cyaro kaza muri ibi byarayo mashami yanyu mujya umva kandi ntamatura aha ako kantu mwabantu ibi bintu mbivuze mbabaye narabibonye mbona abo bantu baje abo bakozi b'Imana baje mwivuga butumwa abana b'abakobwa beza wenda dusha no kuzakanyuzaho muri iki kiganiro beza batanza yabo naho yabo babirwa bajya kuyacisha inzara umwe n'umukobwa arakura atazi gukorera Imana icyaricyo ntiwamubwira n'ijambo rifungura ariko iyo timu ni abantu banteye ubwoba n'abana bakobwa bakiri batoya n'abapapa baraza bakajya mu cyaro bakicarana nawe kandi ntacyo bagisengera bifitiye umufungo bifitiye amafaranga yabo ariko bari kuyakoreshereza mu Imana ivuga butumwa ryo guca amafaranga Imana yararihaze ikeneye ivuga butumwa ryo kuyatanga baravuga ubutumwa bagashora na yabo kandi nibamara kugenda ntabwo abanyarwanda tuzabakusanyiriza amafaranga ngo tuyabasubize baje kutuzanira Yesu bagerekaho n'umufungo nabo dukeneye abatubwiriza batanze umufungo urumva bakatubwiriza hari n'icyo bari bushyire mu nda zacu kwirirwa rero muyazane iturisho cy'abashyitsi igiturisho ibi biturisho byanyu bitafite umumaro bidateza imbere itorero bidateza imbere abantu b'Imana nge byambabaje nasanze ntavuga butumwa dukora nanjye nishyizemo muri make ushaka kuvuga ko mu Rwanda ntavuga butumwa rihari ivuga butumwa ryo mu Rwanda riraciriritse hakorwa ikirero kugira ngo riboneke abantu babone kwivuga butumwa riri gukora bavuga butumwa bari gukora imirimo yabo bashinzwe ikintu tugomba gukora cyambere nuko tutagomba gufata ibi bintu ngo tubigire ibyacu sibyo tugafata umwana wese ugafata umwana wese nk'uwawe urikumva twifata ivuga butumwa ngo dushake gufungura isengero mu makaro nimba turaba bingwa tukaba turi abantu bakomeye bafite amavuta nibaze dufungu tugende naho tutahafungura amatorero ariko tukahakora amavuna nta mavuna ari kuba kandi nta mavuna arimo arakorwa amavuna bakora mu mujyi bagashona yo mafaranga baba babaza yo haravuga ati ndashora miliyoni imwe nzakura meshanu yavuga ati ngiye gushora mu cyaro akabana ko umuntu n'urukwavu rwe rumwe yifitiye ntarwa zaza yavuga ati nashora ivuga butumwe mu cyaro ntacyo ndi buhakure bari buza nituro rya mironko y'ibishyimbo nishora amafaranga mu cyaro na kintu ndi buhakure inyungu zabo bashaka nizo guhita barya kokanya ariko ndashaka kubwira abakoze b'Imana ngo murimo w'Imana urimo urapfa murimo w'Imana urimo urapfa bitubeshya ngo n'abapostre n'abashumba nibafate ku mufungo baze mu cyaro bavuga ubutumwa bwiza ubwo butumwa bwo mu makaro ntabwo abantu bazajya mu ijuru arabo mu makaro gusa nabo mu byo mu nzu z'ibyondo nabo bagomba kurijyamo izi uvuga butumwa risubirwemo kandi abandi bavuga butumwa nabo shaka kubwira namwe ni mwiyoroshye none se muvuga butumwa nawe uricara ngo sinajya mu cyaro n'uguhamagaye wo mu cyaro ugakubita imibare uti hari yo ngiyeyo bama bitanu wibuka ko ibyo ucuruza utigeze ujya kubyiga mu ishuri kandi ibyo uri gucuruza ntiwabiranguye Dubai no mu Bushinwa ni impano Imana yaguhaye kugira ngo igirire abantu umumaro ubwo rero nibaguhamagara nawe mu baryicurimo baguhamagara hari n'abatinya guhamagara ngo uratwamushyiguza iki ntago twabona yo tumuha ntago bikwiriye nimba umuturage ahamagara Imana ya Isiraheli kaza wowe rudiha wowe moti zakubita ugapfa bakaguhamba ni gute utajya ahantu Imana ijya abantu nibasubiremo mu mavuga butumwa yabo aya matorero najya gukora amavuna amatorero yo mu mujyi nashyigikira yo mu cyaro bakora umurimo abantu bari kwicwa n'ubusinzi abantu bari kwirwa bakubitana ubufuni abantu bafite amoko abantu bafite ubugome n'ubwicanyi mu mitima yabo abantu babaye bikuke babibicamuke abantu barashaka kwiyahura kubera ibyaha byuzuye mu mitima yabo nta byo kurya by'umwuka barimo barabona urikumva ibiryo birarutana hari ibiryo nk'umwana ukavuga ngo uyu mwana ni uwo mu mbyeyi
hari nundi moko bitanu kavuga kuti uno muri nyakatsi bitewe nibyo kurya byo mwokabariye hari abavuga butumwa bakomeye hari abapasteri bakomeye bashobora gutekerera abana b'Imana ibyo kurya byiza by'amavuta bakajya kugaburira abantu mu byaro bitandukanye none se ibi bintu ibintu ubihuza gute n'urukundo rw'ukunda abantu yubona abantu bava hanze bakaza bagategura igikorwa nk'iki ngiki mu Rwanda hari abavuga butumwe mu Rwanda byananiye bananiye kujya mu byaraho ngo batangire kanza nkubwira urakoze burya ntubona dufite abantu beshi bitwa ngo bafite isengero zikomeye wenda hano hatandukanye ugasanga kugira ngo babone abantu cyangwa kugira ngo mwitorero bigende neza bagiye gushaka izindi mbaraga barahari no muri iki gihugu cy'u Rwanda barimo bakoresha imbaraga zidaturutse ku mana kugira ngo babone ababagana benshi bakoreshwe n'ibitangaza byinshi hanyuma uzarebe abazungu abazungu impamvu bahora bakira bagatera imbere nuko amafaranga bafite ntibayagumana bafite ibigo byinshi ukumva ngo afite ikigo runaka ukumva afite abantu afasha runaka ubundi gusohora amafaranga yakoreshereza imana byonyine byonyine n'umugisha noneho aba bene wacu kubera yuko imana nta mbaraga yabihera iba imbaraga zo kwescroka Ntabwo Imana reka mbabwire ntimukirwe mubeshyera Imana ngo niba akoresha ibitangaza bamwe bamwe mwagiye kugura izo mbaraga Imana yaguha imbaraga se zo gukoresha ibitangaza si ibitangaza bituma abantu bati byaha si ibitangaza bituma abantu bareka ubugome si ibitangaza bituma abantu baza kwa Yesu ntabwo ari ibitangaza bituma abantu bamenya Imana ngo ni ibitangaza ngo byo kubaha diplome ngo ibitangaza byo kubaha amazu n'amamodoka ibitangaza byo kurongora no kurongorwa ibitangaza byo kurira indege ibitangaza nk'ibyo ibyo bitangaza ntacyo bibwiye Imana nta nubwo rwose ibyo niyo mpamvu itabaha imbaraga yazibima bakajya kugira gute bakajya nyine kwiyerana ariko hari ijambo Mordekai yabwiye Esteri ngo na nutagira icyumara mu muryango nta kizabuza abayuda gutabarwa nutabatabara Nta kizabuza kubatabara bakoroherwa ariko wowe n'inzu ya so hazahinduka iki icyavu bishatse ko ngo Imana izaca inzira itabara abantu bayo mu buryo nk'ubwo ngubwo ubu buri kuba ubu buri kuba yego ngewe kankubwire aba bantu iyo baza kuba bari mu Rwanda nange si bari kuzansiga so kukubeshya nari kuzabomeka bakunda Imana baranayikorera bakunda Imana mu buryo buteye ubwoba bafitiye abantu imbabazi bameze nk'abamisiyoneri bafitiye abantu imbabazi barashaka ko abantu bakizwa barabona abantu kagira bakenda kandi bari kugenda bavuga Yesu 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 agira neza hagira neza uri kumva noneho twebwe naho Imana iduhaye umwanya ngo tuze kuvuga Yesu kuri kamera twirirwa tuvuga tuvuga ibitenge gusa Wani ngomba kuvuga ibitenge Yesu yampaye ariko nkavuga naho byaturutse n'impamvu yabimpaye uri kumva umuntu akava kuri kamera amaze kuvuga ukuntu yuriye indege yambaye neza ibyo byonye nakagenda atavuze Yesu abandi bakaza kuri kamera bakavuga abantu babandi babasebya babaharabika umuntu ukumva agiye kuvuga iby'ubuyobozi bwo muri leta kandi si nyumba 10 si mudugudu si polisi nta nubwo ari ribu ibintu nk'ibyo rero tuvuge Yesu kandi tumwamamaze tumujyana ahantu hose bamumenye yego reka tugushimire ariko ibintu abantu bakwiye kubimenya bakabyumva kuko nimba abantu bifata bakava hanze bagakora igikorwa nk'iki ngiki bakagaburira n'abantu uziko bagaburiye n'abantu bakamara iminsi bagenda mu bantu babahumuriza babagara ku mana babaha ibyo kurya babo ibyo bakeneye mu Rwanda dufite bavuga butumwa bakomeye insengero zikomeye yego zakwiye kuba zakora ariko tugakata mu mujyi tukirirwa za kimironko za Mateo oya inkweto zataro nibazikate cyangwa bagure boda boda cyangwa barirene baze mu cyaro baje kubwiriza ubutumwa bwiza cyo dukeneye no kubwami bw'Imana bugera hose bwaguka kandi dore ko ariko ijambo rivuga ngo umubwira abafite inyota yo kunsanga no kumenya bose baze kuri Yesu Yesu yaravuze ngo ni Yerusalemu ni Yudaya ni Samaria no kugera ku mpera yavuze se mu murwa gusa oya ko bawugumyemo ariko wasanga bitwaza nabwo rya jambo rivuga ngo muzagome mu murwa mu ndindire oya kuguma mu murwa ntago bivuze ko ubusanje sinkuri mu murwa ariko mfite na uvuyemo ngiye muri misiyo yo kujya ku mpera y'isi Imana ikumugisha yego urakoze cyane rero ndabamenyesha ko Imana ibakunda kandi kiriho no kugira ngo imigambi yayo isorezwe
muri bo kigano kiracya kuri Mama Charlene official kiracya no kuihema ryera TV muzajya mukurikira ibigano bitandukanye bya Mama Charlene. Mama turagushimiye ukoze cyane yego twizera ko ubutaha tuzakora ibindi bitandukanye cyane tuzabikora yego.